amaherera akamurindira ngo bagendane, ikirere n'ubutaka bikamuheza hagati, ibyago n'amakuba bikamubonerana, bigatera bitunguye bikangiza nta mbabazi. Ugahinga kijyambere ugasarura uhunika, wakongera izuba rikava ntirihumbye, byaba bitabaye ibyo imvura ntive ku itaka, ugasarura mu ntoki nk'uwahinze ku rutare, ibyo wasaruye amasaka byicuza. Igihugu gihora giharanira kujya mbere, kigaharura imihanda kikubaka amagorofa, ikirunga kikaruka maze byose bikibira, hari icyitwa ingorane hakaba icyitwa impano, nguko ibihe bihora bihogoza abatuye isi. Ugaharanira amahoro ukirinda amahane, ukubaha abaturanyi ugashaka umubano, igiyo no hino bategura intambara, wajya kumva ukumva imbunda zije zisakuza, intambara ntawihira nta n'uwo yungura. Iyo bibuze ntihabura ibiboneka, ibyorezo n'indwara mbi bikayogoza igihugu, ubuzima bw'abantu bugahorana ayo makuba, ibyago ntibitunguza ahubwo biratungura. Dore ibyorezo bibonera n'abantu, hari amacinya hakaba n'ubushita, hari mugiga hakaba ibihara, birakira bikagenda, ikirihugu kizwa na kaburi. None se banyarwanda banyarwandakazi, iyo sida yo kubaherekera bayitubwira, none ikabigumye kudutwara abantu. Ibyorezo bitera mu matungo, hari muryamo ndetse n'uburenge, hari ragara hakabaho na kwaka. Ninde wamenya ninde, hari intambara hakaba n'ibyorezo, hari imyuzure hakabaho n'amapfa, n'inkongi y'imiriro, ibirunga bikaruka ibyo bishaka. Ninde ibyo byose ntawuba wabihamagaye, biberaho kutubuza amahwemo, ibyago bitera bidateguje, tube maso buri munsi buri mwanya. Ninde icyo nifuriza abana b'u Rwanda, ubuzima bwiza
bwiza bufite amahoro. Ibyago n'ibyorezo byababije, tukarangwa n'ishaka no gushyira hamwe. Aho byageze dufatanye bwangu, ibyangiritse tubisane dufatanye. Izo nama z'intiti tujye tuzikurikiza, maze ibyo byago duhora tubitsinda, kuko nta gutungura uwamwiteguye. Ninde